Mu rugo nibikomera ujye wicecekera, ntugatakira abantu bose uhuye nabo mu nzira. Ujye ugira ibanga bizengereza abazimu. Ugira ibibazo ukagira ubukene, ujye wambara neza wese gutuguta bizengereza abazimu. Iyo bizengereza abazimu, bizengereza abazimu we, bizengereza abazimu yego, kandi byica iperereza. Haleluya, kandi byica iperereza. Iperereza. Amen. Amen. Uyu muririmbyi aravuga ngo nugira ibibazo ujye ugira gute? Ujye wambara neza. Neza. Ubundi wisiga utuvuta, nutubura ukore muri twa tundi tw'ubuto, nutubura ukore mu tumesa, nutubura ukore fata akayuzi k'agasabune, ariko wisige ku mubiri wawe ujye gute? Uke. Uke. Mbese ntukisanishe n'ibibazo ufite. Yesu ashimwe. Amen. Nukubitwa ufite crise, akenda kawe ari kamwe, ukagirira isuku, ukamesa nijoro ugiye kuryama, ukanike neza, niba ujya gucya ukazinga, ukisegure cyangwa ukicareho ugatera ipasi. Amen. Iyo ugenda mu muhanda uri kwica iperereza, abantu babona wambaye wakeye, bakavuga ati uriya muntu yarasubijwe. Si ngombwa ko abantu bamenya ibibazo byawe, si ngombwa ko abantu bakota bamenya inzara n'ubukene bwawe. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen.